kuko nicyo kibazo cya mbere Saba mbajije dutangiye interview ngisaho yiguzangaye ntaga mbajije ngo ibiki nibicyahisa mbazisavuze ngo yayikunze ndakuremeye fatisa 500 dollars urayimpaye ndimanuke oya abwo watuma nisubiza nibya ndagwa butamwe kongeraho na ngenda man ndayisubije none ahago napfa mbere yawe sabe umura rwose mubyeyi ntago uzamenya ntago uzamenya ko nafitwa nizahukuru inda nayitera ariko sinatera amagi yeah inda yo nayitera icyo natera na amagi bito ni sense nanubwo natera umwako namusiramu madamu yagushyizeho igitutu abagore barategura none se mane kubera icyo utajya wiyereka abantu cyane ukuramo iyo kanzu nyine kubera bagusiramu yerekana tubwire Yes, reka nkwifuriza kumererwa neza uri muri Arabi Simbi TV. None ahangaha igihugu herereyemo mpere hano mu Rwanda nambuka I Burundi n'ibindi bihugu ku migabane itandukanye y'isi ubwo ni ku mubumbe nyine. Nkaba ndi kumwe n'umwe ku mubumbe. Harya bamwita Shabanyi Taroki. Gusa nitwa amazina menshi bitewe n'ibikorwa nyine by'indashyikirwa umuntu abafite. Igihe banyita ngombwa yanga mugayo ryahamye kimomo kibahana nyine hari n'abanyita icyamamare nyine mbanaramamaye nkahita nimanukira ariko byose tubikesha gusenga nta nibintu byadaje kandi ngo urumurokore niko nabyumva Sabari muri kamera Sabi rero ntago narinzi ko Sabari akaboga narase nyine Sabe ntago narimuzi tu ntago ruzi ko meze ntya nyine najyaga mbona wishe utajya muri kamera ariko nakaboga ako nabonye nkwa no tuyoga nicyo kibazo twamake sabe bimeze bite ni fresh ni sense kuvuza ibyo tuyoga ntazo nzi oya ariko nta niribi ko bibura buri abuye ubwo se bwase nabirenze harya ngo nti wikoraho kandi mbona wikozeho oya bifite ubundi busobanuro kutikoraho kutikoraho nyine ntago nyine abantu banje barabiza abantu bari filime zacu nagaru gushaka ese ko nyireba nkaba ntabyo abantu bose bari filime zange siko basobanutse mu mutwe niyo mpamvu abantu utabizi neza ariko urasobanutse sabe bono raza kubyeditinga ngo batamenye ko udasobanutse ariko ndasobanutse so mo gake ariko ubundi bira eriya kutikora wenda ariko turi kuganana sabe mutavuga ngo mbatukiye umuntu mukunda ndabaza sabe nyine iyo mvuze ngo ntago nikoro ntago ari ukwiyemera ntago ari iki no gutwika barabizi si showbiz nyito tugomba gutwika ariko ivuze ngo ntago ikoro nyine ushaka kugaragaza ko wenda urenze mukuntu ni iki kibyo ukora ubyumva neza cyangwa ubizi kandi bura ni ibintu waba utabizirega ari ukuntu umvisha abantu kubizi cyane bakaba bakugirira icyizere ukabarya make bakazajya kuvumbura ko beshye gutarenze wari imanuki ukamanukana yabo ya ukamanukana isa hawa iguza ngahe ndabona iburi twereke neza kuri kamera uzamuye gutya utikoraho nyine asi ibintu by'amasaha kintu nzi iki ni kirombe ibintu twaguze nago mba numva ari ibintu bya nyine iba yarampenze ariko mba numva atari ibintu bya da kuko mfite imitungo myinshi urabizi Sabe isa wayikunze nyiguheze oya sabe ngo hayi ngo hayi saha abantu bariba 500 dollars ariyo nambaye abantu 500 dollars zifata twike gift kuko nicyo kibazo cya mbere Saba mbajije dutangiye interview ngisaha yiguzangaye ntaga mbajije ngo ibiki nibicyahisa mbazisavuze ngo yayikunze ndakuremeye fatisa 500 dollars urayimpaye ndimanuke Shaka kuba yigicupuri. Oya yifate tu. Urakoze cyane Loki. Urakoze cyane. Yanditsemo ngo Rolex, Rolex nyine. Karite ya mbere mu turatubona imbere n'utudiamant. Genda n'ibirombe. Ko mbona nta mashenete wambaye. Uramfatiranye so bise ahantu nkuye. Narindi mu kazi.
andi mu kazi urantunguye nibyo ya ako narwo nkunda amashenete nyine ntago ngiye njya nita ku bintu ndi bwambare aka nagakise niba udakunda amashenete kai aka naga kufi wose guze nk'amadorari angahe ko isaha na amadorari 500 nshaka no kana nago gahenze tu aba gahenze nakaraho ako niyo kaba gahenze riga na bintu bihenze wanzuka mpa nako nkifuje oya abwo watuma nisubiza nibya ndagwabuta mwukongeraho na ngenda man ndayisubije none man umutipe nindashima man ngenda guhisaha ugashaka no gutwara ibintu byose mfite ndayisubije sabe narebaga gasobanuye harya na gasobanuye film.com ngiye niho nzirebera ya website kugasobanuye films.com harya niho cyangwa ndabyibeshye ya iyo website rero bita gasobanuye film.com website yacu ariko abantu bashyashya kuri iyo website bafite ibibazo muri iyi minsi ntabwo bari kubona access bitewe wenda na traffic yabayemo kubera ibi bihe turimo abantu babaye benshi cyane barebera nyine bashaka kurebera online hari indi website turi kubakorera nimba badukurikira ku mbuga zacu nyuma y'iminsi y'icyumweru ndabaha website ivuguruye niriya n'ubundi ariko ivuguruye mu buryo ki bwiza cyane uhambaye nyine ku buryo ki twaje gusanga dufite mbere twari twarakoze website ariko dusanga twayubatse wenda mu buryo udahambaye cyane ko twavuga ati rakurikirwa n'abantu batari benshi cyane wenda bari hanze bari hano bake kuko abenshi bubasha kubona filime mu buryo bubagezeho mu rugo iyo ni mpamvu muri iyi minsi turi gukora noneho website ihambaye cyane ihambaye ikorerwa mu Rwanda cyangwa hakorerwa hano ni ukorerwa hano dufite abahanga riga hano mu Rwanda dufite abahanga mu Rwanda bararenze niyo mpamvu rukina warenze ibyo ntago ni ibintu twagaruka ari kumana nawe noneho muri filime website abantu bahukira ku website turayigarukaho uramamariza mu kiganiro cyanjye wowe bite byawe none se urashaka kwamamarizamo se ngiye ko nakwitabiriye wanyishye umva icyo mvuga muri filime hari ukuntu uvugamo ngo ngori sheriff ni sheriff ni ibiki ngo babandi ngo baba bayoboye ibintu ntazi ngo buri mujyi uherereyemo ngo umenya ko ari nge sheriff ni byose riga nse nzatwika ryari narapfuye se wagiye kumwitwikira bizagorana ariko bizaba gupfa byo bizagorana kwanjye ariko bizaba tu kuko riga gupfa nta n'ikibazo kirimo gupfa nta kibazo kirimo bitewe n'imirimo wenda twakoze myiza Shayimani hamagaye umugaragu wayo nta kibazo nagira ni Imana yamamagara uyu munsi navuga ati ya Imana yamagaye umugaragu wayo hari umuntu wari warabwiye Imana ati ngiye ngomba guterura kuri Mesiya muri Bibiliya Mariya ajyana Yesu mu rusengero ateruye kuri Mesiya arabwira Imana ati Imana nushaka kuhamagara umugaragu wawe yitahire kuko yaramaze guterura Yesu avuga ati ntacyo nsigaje ku isi nanjye rero mpfuye nta kibazo nagira kuko hari abantu bagiye bapfa bari kuvuka hari abapfuye bafite imyaka 15 ariko ngiye nakoze ibintu byinshi ku isi maze gukura byinshi nakoze uranzi hari n'undi nzi nimba ngiye nageze amahirwe yo kugeza iyi myaka mfite nkiri muzima harya ubwo ni ingahe 20 na ni ingahe mfite imyaka 20 na 21 n'umwe oya na eh iyo bitango 20 kombye 20s ibintu nk'ibyo rero upfuye n'ukuri nta kibazo upfuye nta kibazo nagira uko kubivuga cyane udapfa ntago napfa mbere yawe sabe umura rwose mubyeyi ntago uzamenya ntago uzamenya ko napfa bizicwa n'izabukuru nge mbono zicwa n'inza n'ukuri none se kare wambwiye uti ntakoze nazabasabiriza ariko amaterime ugira uyakura hero ke rero ntago mba mbizi kari amaterime nyine urabona mpora mvugira abantu mvuga mbabwira buri munsi ndabyuka nkavuga ni munsi ndi kuvuga ndabyuka nkavuga rero ndimo kuvuga ikintu cyane ni ko abantu usanga babifashe nka riterime nawe ukamuvuga bya bintu uvuze mvuga kabiri babifashe nka riterime ukahita ubikomeza ariko ntago mba mvuga ngo amaterime nayakuye ni iki mvuga nyine ibindi mu biraho tu kandi niko bimeze gute ngo uzicwa n'izabukuru
Shaurupfu ntagumenye igiheroze tu urupfu nyine rudutungura twese. Wambeshyaga noneho ka. Oya urupfu rudutungura? Rudutungura ariko ari umupasteri wamanuriye ko nzicwa n'izabukuru. Kandi nemera abakozi b'Imana. Haryo sengere. ADPR. Simvuze ngo nsengera muri ADPR ugaseka ubusetse nge cyangwa ubusetse iryo dini. Use nakongera gusekara nari mise nseka mugani wawe aka no kuri za size rode ariko cameraman ari Robert areba ashaka kuba areba gasobanuye cyane kuko turimo turavuga kana gatajya kuzana ngo byabango bande wo kubishuhe urumva ko ari umuntu kugira na film akarecordinga byose akabibika abantu bafite ubwenge muri iminsi basobanutse bareba gasobanuye shabire biragasobanuye Ilera gasobanuye birebire ibintu bikorerwa iwacu turi muri gahunda yo gukunda nyine Made in Rwanda tu rero umuntu wese ujijutse ukunda igihugu umuntu ukunda igihugu nanjye bankunda kandi naje hari wakwanga nta muntu ukundwa na bose ariko ubundi kintu gikundwa n'abantu benshi ni faranga akurikira ugakurikira kandi gusara amafaranga zifreshere harano ziba zigura ariko niyo batankunda ntari bi nge byo mba mvuze wenda ngabantu barankunda nta nubwo mba mbize ari nige baba guharaye ariko icyunzi cyo shandikunda niyo batankunda nakavaringa icyuho cy'urukundo rwabo nkikunda cyane benshi mu bantu bakunda Rocky baba bakeneye kumenya ubuzima bwe by'umwihariko ni mpamvu nyine umuntu akwegera akakubaza ati ese Rocky agira umukunzi Shanda cyari singo and serious mwiminsi ubwo bivuze ko mwiminsi nzabamenyesha nibiba confirme kandi ngiyewe nizera muri bya bintu by'umuco ko hari n'igiye mu rugari bamunshakira nibyo se yabakambira ati twagushakiye umugeni wo kwa ronaka twarakurambagirije umuco riga no umuco kanshakira umugeni ariko nyine babimenye ndacyari singo and serious nuko ubona ntashere ufite sha ntashere mfite pe nibyo ukunda abameza abatesi biramutse ugiye guhitamo ugendera kuri za size wavuze cyangwa ndamutse nshaka share isi kintu nagenderaho mane nyine urukundo ni ikintu cya danje ikintu kinakomeye umuntu wese akwiye gutinya kuba ati kintu rero urukundo ntago ngiye winshaka shiri nagendera ngo uyu muntu ateye gutya arasa gutya niki kuko hari igihe umuntu aba ari ni harya mu bita gutya sabe abana b'iminsi icyuki ibyo ntabyo nzi ngese kubona namba yimeta urumva nayo hari igihe nyine ubona umuntu ari na mwiza mukamwaganira kumva ubaye desi ugendera ku kinyine ngiye w'ikintu ngendera hari igihe uganira n'umuntu kumva uramwishimiye gusa uburyo avuga mu buryo buryo yirekuramo buryo akunda mu Imana ako hano ndabije umva mane ka nkubwire iyo ari umuntu areka mbabwize n'ukuri birari n'abantu bajye basubiza ngo umuje ngo ukunda umukobwa umeze ute ngo nkunda umukobwa ukunda Imana usenga ugira ute mane urukundo iyo rwaje n'igi wakunda ni ninja itega ku muhanda sibyo abakobwa b'ininja urukundo rwaje ntago umenya urukujyanye ukunda umuntu nyine wakunze niyo yaba tubaha niyo mana tushidukwa mukunze rero nge nago navuga ngo ndumukobwa uyu nowe kuko sinzi igihe urukundo ruzazira ngo rumfate runjyana hanato ya wigeze ugira deception mu rukundo kuva waba uvugisha kuri cyambeshya abakureba barabibona ku maso ugiye kutubwiza ukuri yigeze kuba byari byagenze gute hari kera mba narigaga primaire ariko nyine yabayeho ariko nta bintu bya danje ubyitwayemo gute man life goes on Tupac seria ubuzima burakomeza tugatwika ese Rocky koko utaramenye umuntu ububayo uramumenya ariko niyo byanze nyine life irakomeza ugakomeza ukica amagini tu niko ngiye mba ubuzima bwanjye tugatica amagini ni gute kwica amagini ni iki kwica ibi urabona ibibazo duhura nabyo muri mu buzima ni byinshi
duhura n'ibibazo ubuzima n'urugamba uri munsi duhura n'ibibazo nyine kwitana n'ikibazo kikarwana nacyo kigashira kinzara twarakirwanije ejo tukizagaruka koroniraza tuzahangana na yishire abantu babe ku isi niyo twe twapfa gutyo nyine ibibazo biraza byinshi nibyo uvuga by'ama deception ntago byo nanabitinda biba ari ibintu bidogo ariko kwica amagini ni ukwica ibyo bibazo buri munsi duhura nabyo buri munsi bya bibazo byose duhura nabyo buri munsi tukabyica tugakomeza ubuzima ukababara uyu munsi ejo ugaseka gutyo muri iyi minsi abantu bitameze neza barimo barajya ku isibo abantu mutwara si bakaba agatuma bamera neza nabonye njuge ejo bundi yaragiyeyo kandi bimeze neza narafati nawe yambwiye ko yagiye kandi nawe ntaribi si byo wowe nta gahunda ufite yo harundi se harundi arafati harundi arafati arafati kaboye ntabwo yajya ku kuri ibyo bintu ntabwo yajya kuko harundi uzi se nani mvuze ntarafati uti kaboys harundi sinzi tu none se kubira icyo urashaka kubaza nimba nange narashaka kubaza nti umva bizagera igihe roko ikimomo tukamubona yagiye kwishyirisha ku karisti we ati byanze burundu kuko ibihe nyine umuntu wese byamubaho ya birashoboka hari n'igihe najya munsi yaho ngaho ku isi bo birashoboka tu kuko mani ubuzima ni danje ubuzima burahinduka tu ari igihe umuntu ubona ari gutya ishakaba gutya bikagutungura kuko nizera ko nta mafaranga menshi adashira nizera ko n'amafaranga make atagwira nshobora kuba ndi hasi tu cyase hari aho uri hejuru ejo bikanga ukajya gufata ibyo biryo ku mudugudu tu kandi icyo gihe nkigezemo rwose namanuka icyamamare nimanukiye gutya nkahita mfata ibyo biryo nkababwira ati ahubwo mu mpereho dore ngewe ndi n'umuhitinzi abaturage bamfashe nagiye mbashimisha kenshi ibyo biryo bingereho mbere igihe kigeze najyayo ariko ndashima Imana ko bitaraba ntanateganya ko vuba biri bube ariko nanatungurwa n'ibiheto ibihe bibaho biraguhinda uracyari muto yandi na muto byo ndi na muto harya ngo ufite imyaka ingahe 20 na ntago ndi muto wo kuba ntarongora cyangwa ntatera n'inda cyase ntanatunga umugore nturatera inda ibyo bintu ntago bikureba ariko inda nayitera sha nayitera natera na nyinshi natera n'amada menshi ariko nyine ni ibyo bintu byo gushaka umugore mare ntabwo ngomba kuzongera kugaruka ahantu ndi kumwe na kaboyi yavugiye hirya ati inda nayitera ariko sinatera amagi inda yo nayitera icyo natera ni amagi bito ni sense nanubwo natera umwako ntabwo natera umwako sinatera amagi ariko inda yo nayitera kuko naripimishije basanga ndi muzima mfite ubushobozi bwo gutera inda wipimishije ryari mba njya kwa muganga ngiye bankoraho buri munsi kuko ubuzima bwanjye bufitiye nyine agaciro igihugu gakomeye rero mba naripimishije buri munsi ndipimisha bihoraho ufite umudogiteri wihariye oya njya ahantu ha rusange turiga ntabwo biracamo nta mafaranga mfite nuko mba ntwika ngo mfite amafaranga gutwaza ngo telefone mu modoka ufite umushoferi ibyo byo birakorwa tu ngende hejuru y'ibyamamare ho gato ngomba kubaza n'abanyamakuru ubwo hejuru y'ibyamamare hari iki hari nge uri iki uri undi umwe umwe ku mubundi ko mparize twikomereza ibibazo basi umva bibaye ngombwa ko muri aba bakobwa tubona mu Rwanda baba star ngo harimo abaririmbyi harimo abanyampinga bibaye ngombwa kutoranya mu mwaka kubera umugore uwo yaba nde banyampinga ibyamamare n'icyo ntago byaba ngombwa tu nyine bibaye ngombwa nta mugore ndababonamo wanjye kubera iki nyine ntago ndabakunda tu ningira uwo nkunda mu nzababwira ariko nta n'umwe ndakunda muto kandi ngenzi ko ninkunda umuntu nzamushyira amago ndabizi nintabakunda uzabona nashyize amago ninkunda umuntu nzamuta amago muzabimenye nubona narunguye uzavuga ati yabuze tayipuye ahita yimanukira junior yigeze kumbwira ngo uri imanzi junior niko yakubwiye
ari shuba sha no bwa mbere no bishye junior vugishwe junior wonda nk'ikimani we junior ngwiki onye kuntu umugore we yamwogoshe sha abagore nawo ari umugore cyane ariko nyine nari abagore n'abana beza erega umugore umugore ari giye kigera sindi kuvuga umugore wa Juni wapi nuko mbaje ku bagore ariko ari giye kigera umugore mwarashakanya gukundira kwambara neza yazajya kubona akabona nka sabato rutse mu rugo yambaye neza giye mu kazi kuvuga ati namukunze kwera ukuntu aba yiyambariye ameze fresh agashangira ukwambika nabi to icyo gipantaro ni kibi mbari ibi akaba ari nubona biteye ni pasa kugira nyina guce kutwuki twuki tukubone tubona urasa nabi ntago wambaye neza uwo si Jenny oyo na turi kuvuga kuri Sabe abagore barategura abagore barategura kare wambwiye ko ngo wigeze kujya muri radio Rwanda bakubaza igihe urukira kubeshya akamite mbikubaza ubiheruka ryari cyagiye twavuganaga kuko sindinjira muri radio Rwanda Sondi bira bintu biba bibareba mana ndagiye merukira kubeshya bira bintu biba bibareba cyamamare biba bitureye kugira ngo tumenye ubuzima bwe cyamamare okay nyine ari akenshi tubeshya tutabishaka akenshi tubeshya tutabishaka kuko nk'ubu abayisilamu ntago bemera ko bira bintu by'imisango abanyarwanda bakora sango twaje baje gusaba umugeni twaje gusaba umugeni muramutwima oya byo ntago barabigezeho umuhungu wacu yageze gutya na gutya muraduhemukira none muje kudusaba umugeni ntago twapfa banyine bagatinzanya by'imisango bari gutwika ariko bazi ko bari bumubahe umugeni anatwita ahubwo batari umubimbe rero ibyo bintu ntago abayisilamu babyemera bavuga ngo kubeshya wikinira urabona nyine bira bintu kubeshya nyine bari kubeshya bikinira nubwo tubyita umuco ariko harimo kubeshya bikinira rero kubeshya wikira ntago Islam ibyemera byita ko anacyari icyaha ntago ukinisha icyaha uko cyaba kingana kose kandi twe tubyita umuco kandi umuco tugomba kuwugumaho bivuze ngo tugomba kubeshya twikinira Minisiteri y'umuco ubwo izagira iki bitubwira Imana ngiye mbibona nkumirwa ugasanga umusaza yicara aranduta bakabeshya akabeshya abantu mubiriba nyine ngo twebwe ngo umukobwa wacu ngo yaje kuvuma ngo abantu umuhungu wanyu ngo aramuhe mukiragira gutya none mushe kudusaba umukobwa bari siri Imana abandi bakabanza bagaterana amagambo n'iki inkwano bayikenyereyeho bazi gahunda ko nibigende bari ubaho umukobwa uwo ni umuco nyine twarawakira ariko umuco nyine agahugu kagira umuco na kandi wako ariko nabonye muri Korani ntago ndi umuyisilamu ntago ndi umuyisilamu ariko nakabonye mo kavuga ngo kubeshya wikinira ni icyaha ndavuga ati se uyu muco wacu buriya ntuzadukubitisha imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala nikangamo wambwiye ko usengera muri ADPR yigeze muri ADPR harya usengera kuwe ubazwa ubarizwa muwe mudugudu umudugudu n'ururembo urabitubwira nsengera ku mudugudu nsengera kuri ADPR hano ku muhima urabona rafreshere ndi gutambika kujya mu cyahafi ya ADPR hari irimo n'inzira ijya mu mujyi niho nteranira mu materaniro ya kabiri niyo nteranira muri gihe ikindi pasiteri wanyu ninde Claude sha hari n'umupasiteri nyine ukunda kudukoresha materaniro ya kabiri yitwa Hakizimana Jean Berikimasi afite amavuta Junior mu kiganiro rero kugirana yambwiye ko ngo yambwiye ko ngo kera ngo yigeze kuririmba muri korali ndibaza wowe byigeze bikora nari yajwe ise mbega umuntu gutwika nari yajwigira afite wigeze wowe uririmba muri korali nge n'ubu ndirimba muri korali y'ababyeyi yitwa ngiki ni bayita korali y'ababyeyi tu nyine mu rusengero mu korali y'urubyiruko korali y'ababyeyi akaba za worship team akabaho ibintu nk'ibyo yitwa ngo iki se iyo korali yitwa y'ababyeyi gusa ni korali y'ababyeyi ya ADPR
yacyahafi ubuze skari muhimu jamu cyahafi se niko bahita iri ADPR ni yacyahafi ya niko bahita yadi ya muhimu yacyahafi akaba ari muhimu mani ibyo bintu ndi kukubwira niko biri none se nimba uri kumvuguruza bivuze ngo uzukuri isubize none ubibaze bisubize Loki uheruka hanze y'u Rwanda ryari Rukanze y'u Rwanda turi mu kwa kangahe ryari turi mu kwa kane Rukanze y'u Rwanda mu kwa gatatu matariki ya mbere ndumva ari aho hafi matariki ya mbere kwa gatatu mugiye mu kihe gihugu nari Miami aho nahagana he Miami ni muri Amerika tu ni mu ndabyibuka navuyeyo manuka mu birwa bya Caraïbes mbona kugaruka mu Rwanda ndi mu masaha y'akaruhuko nyine kumwuvuga ati uhamaze amasaha oya namaze iminsi namaze iminsi kucyumvugira amasaha nkaho twajyanye sabe kandi ibi bintu ukora ntuzabishobora mani twe turagenda tu yes stress ziba ari nyinshi ukigira mayaga kamana ubuka hano ku mutwe ndabona ufite inkovu wayikuye wa mugabo inkovu iyi ni inkovu y'ubuswa bw'abaganga byagenze gute ibintu nagiye mbivuga ariko kenshi sinzi kuko warabimbwiye ndakubaza ntago nkuvuga okay mu ncamake mba narakoze impanuka ndi umwana nkakubita umutwe ku cyuma nkahita njya kwa muganga aka agakirinike karo hafi nkajyamo nkinjira kuko navaga amaraso menshi ngine ndi kuvuga nihuta ageramo abo baganga bamake bambeshya ngo bararenze bakahita bandodesha urudodo rududa ku mubiri urududa ku mubiri ntago ari rwo rududa ku mutwe abantu bazi iby'ubuganga barabize urudoda ku mubiri ntago ari rwo rududa uruhu rw'umutwe uruhu rw'umutwe rurakomeye ntago ari rwo rududa ku mubiri abavuga ngo mu maso hawe hakomeye kurusha oya abo baganga nyine nta gahunda bari bafite nyine kumusanga umuntu yashiriye n'urudodo rwo mu mutwe aketa kudodesha urudodo rwo ku ruhu rusanzwe urudodo rwo ku ruhu rusanzwe rurushye cyane ku buryo bakudoda ishukagira gutya rukihungura urudodo rududa mu mutwe ruba rukomeye rumeze nk'umushipiri usubira kwa muganga bakarukuramo kuko rwo nta barukuye ahubwo nagiye kwa muganga bandodesha urudodo rwo ku mubiri kubera kwanga kuvuga ko badafite urwo mu mutwe ngiye mu bitaro bya danje birenze barambwira ngiye kwikurishamo indodo nk'umuntu wese kuko iyo bakudisha urudodo rukomeye inkovu irasibangana ntabwo uyibona irasibangana ntabwo uyibona barambwira ati wiba kududisha urudodo rwo ku mubiri usanzwe ntabwo urwo rudodo barugukuramo rurihungura nyine kuko rutinda mu rurihungura rukikuraho niyo mpamvu inkovu ikiri ariko ntabwo yakabaye ikiriho ariko nta n'ikintwaye tu ikibazo nuko mu mutwe haba harajemo ikibazo ariko mu mutwe harakora fureshi koko nibyo se sha mu mutwe harakora neza Loki avuga indimi zingahe kuko filime ndeba wasobanuye ziri mu ndimi kugira ngo ziri zigira muri eshanu kandi zose urazisobanura nize neza sabe nize neza biba ngombwa ndaniyigisha ndanihigira ku ruhande nyine tuba dufite imana ubwoba bw'ejo hazaza dufite n'inzara atereka twige neza rero nzi indimi nyinshi nazikubajije ni zingahe shani nyinshi umunani ndumva ari indimi umunani wazigiye hari izo twigiye ku ishuri hari izo twigiye imihanda hari izo twigishije hari izo twigiye ku nshuti hari izo twigiye mu bihugu twabayemo cyangwa twasuye maze wabaye mu bihugu bingahe musa nabaye mu bihugu bitatu u Rwanda u Burundi ikindi nabaye nyine na Mbarara hano hirya icyo cyamba ku mupaka Mbarara ni igihugu se Burundi ni Buganda nyine tubyumva hano Mbarara cyamba ku mupaka nabaye za gatuna na Mbarara mba ni Burundi mba no mu Rwanda ntahandi ariko ndatwika nyine koko izi ndimi nkubwiye mba nzi umunani mba nziza rega ntago ari ngombwa kwiga ngo ugiye mu ishuri uzi nizihe uzi nzi ikinyamurenge sibyo nzi igifefeko nzi ikirundi sibyo nzi ikinyarwanda nzi igiswahili nzi n'ikigande
ndikumva nzi ni cyongereza nzi ni gifaransa nzi spanish mana mvuga indimi koko ye nyine ngenze indimi nyinshi nigiye naba ndi no kukubeshya kandi nta uburenganzira ufite kunyumuza ndabaturiye barabyakira uko mbibabwiye nakunde eloki umeze neza meze neza mbye uko arimo kubera iki rero loki ameze neza nonaha ngemeze neza buri amani yuhumeka ukiri muzima utarwaye kuko ubu ngo hari abantu bari mu bitaro batameze fresh ugomba gushima imana ngemeze neza tu nanariye mfite n'icyizere ko na ninjoro ndibuze kurya kandi hari umuntu udafite icyizere ko wenda ninjoro ribuze kurya arumva nagaruka umwihenuraho cyangwa icyo ariko byibura kuko ndi burya ninjoro mbonye umuntu tudusangira utabifite twabisangira ariko buri umeze neza wari ugomba gushima ufite ahantu uburyame turasangira byaba ari sawa mu byo kunywa bibaho niki ukunda kurusha ibindi byose ntago cyo kunywa nkunda nakivugira hano imbere y'abantu ni igiki uzimpamvu ntavugira icyo kunywa hano nkunda imbere y'abantu abona mfite abantu banjye ngira abantu banjye nkunda nabo bankunda ngiye kuvuga icyo kunywa nkunda nabameze nkaho iyo telefone yihereza Rafati Asia mwiganye zana yitawe Asia Asia mutoni se kandi mwariganye wiganye na Asia mwitabe live twumva uburyo tubeshya uyu ni Asia akina muri se buri koko afite na filime mwitabe yabagiye konsaba indezo ikanye kaboya yitabe wiganye na Asia eh twariganye na Bahavu Jeanette Diane wo muri City Med twariganye nize he twize ku kigo harya cyakigo cyadanje kiba mu nayini yake twiganye Green Hills tita twimanukira nge na Asia na Jeanette twiganye Green Hills primary ni Kigali Green Hills ndi tuwaye wa ndi head boy hanyuma se loki ariko junior wahoze umbaza kunyogoshe buriya sakwiye kwitwa head boy twikomereze niho twize Asia yigeze kumbwira ko ngo burya mu ishuri ntago nubwo twumva usobanura neza burya ngo mu ishuri ngo babonaga udigadiga ntago ari byo bintu yavuze nangiye interview narayibonye yayihaye wa mutipi w'igikaro witwa Chita ntago yavuze ko nadigadigaga yavuze ko niyo yampaye cyariyo yampaye ntarasohora yavuze ko nitondaga yewe nibyo Asia twavuganye mu kiganiro ntarasohora yavuze ko kukerekeranye n'ubwenge mu ishuri hari harimo ikibazo yego kandi ikiganiro ntago ndagisohora kubera iyo mpamvu bitewe n'igisubizo uri bumpe ushobora kutayisohora cyangwa se nkayisohora kugira ngo amahane aveho iyo interview isohore ngaho tubwize kuri rero ko byaje wenda umwe mu bana batonya bize neza bari bafite n'ubwenge shanize neza umusa ikintu cyose bamvuga ariko nge ni hariyo nebonye avuga ko inda nitondaga nakincicitse cyane atakeka ko nakora akazi ko kuvuga cyane bisaba gukoresha umunwa kuko nabaga ncicitse ariko performing neza muri class ntwika manisha magini kuva kera cyakoze muri interview ya twagiranye yakuvuzemo neza ukuntu wambaraga nga matisi ewa ariko n'udutisi mba niyambariye ADPR yanjye nkimanukira Loki ariko ntago yavuga ko nari umuswa mu ishuri imana Loki mu buzima bwe ajya arakara cyane nta muntu uri gutarakara nasagariwe iyo nsagariwe nyine ndi defanda tu ariko ntago nda kurakarira abantu cyane kuko ndi umuntu ubasha kumva abantu cyane ku buryo nyine kugira nzarakarira umuntu uwo muntu aba yakabije yarengereye kuko umuntu arankosereza nkabasha kumwumva bavuga ati wabona impamvu yabikoze ari ukubereye impamvu ikintu twumvikanye atagikoze ari ukubera wenda nawe yagize iki nkagerageza no kwiha ubusobanuro watamaye bavuga ati wabona yagize iki kibazo cyase no kumva ibintu nabi nuko wenda ameze nka Sabe afite mu mutwe hato nyine n'urugero ariko ngo utanzeho nagaruka urumeze n'urugero nyine nkafashwe bati wenda nuko ari umuntu umeze gutya na gutya ariyo mpamvu ari kunkosereza
nkamwumva nkamubabarira atansabye n'imbabazi atari no kwiye ariko iyo bigeze ahantu mvuga nti icyamamare ngiye kuraburiza umuntu uwo muntu mana bayarengereye cyane ariko nditonda nyine cyane kuko ngenzi ko gakondo yacu atari no kwisa ari mu ijuru ntago nyine mfa guhemu ntago nahemukira umuntu ijuru ribaye none aroke yarijyamo cyane ndi n'Imana ahubwo nta n'umuntu ari gutajya mu ijuru to ijuru nari abantu bose ndi Imana bivuze ngo kuba itazari duha twese izari duhuri shuwe sundi kaza tazari duha kandi byanditse arabazajya mu muri bira bintu bandika ari gasabantu se babyanditse n'Imana uwo muri ADPR avuga ibira uzi impamvu se mbwira kuba nsengera muri ADPR ntabwo bivuze ngo buri dini rigira amategeko yaryo kukira bitandukanye n'indi dini ariko duhuriye ku Mana imwe rero ibintu mbona mbibabwira ariko sinzi impamvu abanyamakuru mutabyumva ibaze nkawe abo ni bande wabibwiye shamura nimba ari aba CNN sinibuka ariko nkawe urabona nkawe urabona Sabe CNN mwaganiriye ryari tuvugura umubyeyi sibyo tugeze ku kibazo cyo gutanga ijuru uri umubyeyi umwana wawe wenda tumwite ka boy ni umusambanyi koko akunda kurusha igihugu sibyo umwana wawe ni umwicanyi ari giye yica n'umuntu ari giye agira gute uwo mwana aje akagusaba imbabazi niyatazi gusaba ukabona uburyo kibwo kumushyira ahantu heza atabasha gukora ibyo byaha si wahamushyira nahitamuzamura byihuse ubonye umwana uvuga ati umwana wanjye mbashe kumujyana ahantu atabasha gusambana atabasha kwica abantu atabasha kwiba aha hantu akagera atari ubikore si wahamujyana se bivuze ngo izatujyana twese none se we nimba wabikora uri umuntu umva wabikora uwe nk'umuntu urusha umutima mwiza Imana Imana rero twese zaduje none se zavuga ngo we ngo warasambanye kandi sabe hari n'umuntu watutse ntagushura ngo haye ngiye umuntu yarishe yaratukanye kuko n'abantu bishe hano mu Rwanda barabarirwa hari igihe tubabarirwa naribi mukabana mukahe kandi kuko umuntu agenda ariko umuntu ibya yose yakora nimba umuntu twamubabarira Imana izaduha ijoro bwe dukubite n'akantu kaka bonus evuga ati naribi ntabwo byari Imana kuko bonus kazaba ari ugucheza uzi ko Imana ngo idukarabye kuko Imana nayo ubwayo impamvu itanu aduhe ikozimu uzi ko Imana satani yagiye mu ijoro ateza ikibazo ateza ibibazo bya danje ngo habe intambara ikomeye urumva ko satani ari umuntu urenze umuntu ugirana n'Imana intambara ikomeye sibyo niko byanditse muri biri ngo mu ijuru habaye intambara ikomeye ni ukuvuga ngo yaterana n'Imana intambara ikomeye umuntu satani amanurwa mu isi Imana ibonye satani amanutse mu isi iratubwira ngo wasiwugushije ishyano kuko umubi akumanukiye ni ukuvuga ngo n'Imana arabibona ikavuga ati umuntu umanukiye si bari abahungu bazamushobora ko mbona twiga sibyo Imana yarabibonaga Imana yavuze ati wasiwugushije ishyano kuko umuntu ukumanukiye ni mubi cyane usanga Imana yari imaze kubona ko umuntu tuzi azaturushobora katubeshya ariko nubwo atubeshya turwana nawe tukamutsinda tukimanukira ariko Imana izaduha ijuru Imana izaduha ijuru uzaribona mfite ijuru tu ijana ku ijana nta nubwo njye nshidikanya kuri icyo kintu kuko ikindi ntabwo nigeze nsaba Imana kuza ku isi nta n'ikintu nayisezeranije ngo uri ikimanuka harya oya ngiyewe narabyaye nk'abandi bose ariko Imana ijya kunda imikanshyira ku isi ntabwo nayisezeranije ngo ko nabonye interview uvugamo ko uri ikimanuka si ibintu byose mvuze ugira ngo ari ukuri nanegiye mba ntwika bivuze ngo nguri muri turi hari igihe umuntu wabona yarambajije ubusa nkamusubiza ubusa cyangwa se yarambajije ikibazo cyiza ngiye nkamusubiza ubusa nkimanukira nyine hari igihe ese uyu manuka ubugiye mu rugo mba nitaye mba hano hepfo ariko kugiye wanyu ni ukumanuka mba hano hepfo ariko mu biganiro nakoze iki ni cyambere ariko sabe ikintu nyine nkubwira nimba Imana yaranzanye ku isi itabanje kumbwira itambwiye ati roke nugera ku isi uzitwara nk'uko mbishaka uzanyubaha uzakora ibi nibi ibyo bintu ntabwo nayo bisezeranije iyo yaravuze ati fashe icyemezo ndakuzanye manuka ikizaba kizabe sibyo ni ukuvuga ngo rero nijya no kumishuriza avuga ati uyu muntu nijure kandi muhe sinzi ikizariberamo nuko Imana ikora
rero imana ntabwo yavuga ngo uyu muntu amuzanye hano ngo yitwana nabi aransuzugura nyisuzugura sinari narisezeranije iki ko nzayubaza ninzana kwise wapi imana ubwayo ni inyemba bazavuga ati uyu ni umwana wanjye najya naha ni imanukire wifuza kuzasiguhe murage Loki kwisi imbere yuko pfa uko akunda umuntu abavuga ati nifuza kuzasiga ikintu kinini cyo byagenda kose biragoye ko ari ikintu nasiga cyadanje biragoye ariko ikintu mba numva nasiga kwisi nuko abantu bagira urukundo bagakundana to kuko abantu mana ntago bagikundana abantu ntago bagikundana njye mba numva bishobotse abantu bose bakundana kagira urukundo rwanyarwo kuko ntago abantu bakigira urukundo rwanyarwo bakundana kubera imibare iri hagati yabo yabaze gutya na gutya harimo imibare uyu muntu dukundanye ariko se harimo iki gutya rero bishobotse nakumva abantu bose bagira urukundo rudafite ikindi kintu kirimo tukibyisha inyuma ari urukundo nyine tugakunda umuntu hagati ukundana nka gukunda ugakunda mugenzi wawe bisabye ndamukunda ni umuntu mwiza nimba ari n'umuntu binda mukunda tuko ni umuntu nyine bakaba urukundo nyine rudafite icyo rugendeyo to kuko urukundo nicyo kintu cyadanje nabonye kuko ngo ni imana ni urukundo nibyo nicyo kintu mba numva nasigira abantu ariko ntaga ikintu batasigiwe na Yesu ngo bagikurikize ikintu batasigiwe na Muhammad yarakibabwiye ngo bagikurikize ikintu batasigiwe na Gotamu nimba ari Sadatu Gotama ari we Buddha ikintu yabasigiye ntibakurikize sinzi ko ngiyewe rubanda rugufi nakibasigira ngo bagikurikize ariko mba numva icyifuzo cyakabaye icyo kimomo harya ngo numwe hehe Yesu imbyemera ari amazina no gutwika rega amazina tuba harya mu buzima busanzwe izina riri kundanga muntu ni irihe izina riri kundanga muntu nitwa rw'igikundiro sibyo nitwa rw'igikundiro ngombwa ni amazina riri kuranga muntu na passport na permis urw'igikundiro ngombwa urw'igikundiro ngombwa nyamazina yanjye nta zina ryiri vamango gira oya va kuri bari abantu umuntu abonye postinga kuri Twitter ngo witwa Mariko nibyo uwo muntu ntagahunda arajye nyakso uramuzi nyakso uwa muhungu usetsa sumva atarari gusetsa abantu uwa muhungu usubona ari serious nyakso ntago ari serious nawe arabizi ariko nta muntu nyakso ntago ari serious nyine nawe arabizi nuko uvuga ngo yari arimo twika yari gutwika nyakso uvuga ngo ntago witwa Mariko nkuko yabivuze nyine yari gutwika hari ahubwo hari n'indi post nabonye avuga ngo nitwa Jean Berikimasa urabeshye Oya yavuze ko abantu bo bakomedi ntago baba bari seriye nyine mu buzima usanzwe ndabari seriye ko bari kuvuga nka bera no posting abari gutwika sinugeze kubona nimba hari ikintu cyambabaje mu buzima nari gukikubaze noneho reka tudite tukivuga ibaze ko hari umuntu none wo mu comedy wa posting ngo nitwa Murungi Sabe narababaye tati so ntiyaba kwanga gusa akwita neza nyine ni biba ntago wumva ukuntu nitwa bitandukanye na Mariko ntago yitwa neza umusa wenda ushaka gukora ibiganiro bya byiza n'iki ariko umusa ntago yitwa neza tuvuze abantu bitwa neza niwaza nko muri top ija cya top des ese wangereranya na giti ko yambwiye ngo yitwa ngo dukimize imirire fwe ngo kwitwa kundanga muntu ako shamura beshi ariko giti niko yitwa ngiye nabonye iranga muntu mfite photocopy yanditse ngo iki yanditse ngo iki yitwa giti kimize imirire Junior ubwo ntariri kuranga muntu ari ugita ikimize imirire foto kuranga muntu ligaba byi basobanuzi baba ari abantu bari basobanutse mu mitwe kuko umuntu kujya kwiturwa igikundiro ngombwa kwiranga muntu nibiki umuntu ntabasanzwe kandi ubwo ni urwanda eh hano ni mu Rwanda atashyize mu birabizina bya barugigana usenga sabe nibiki yakwambwa nibyo ni ikibazo urwo igikundiro ngombwa kimomo sheriff umwe umwe inyamirambo kuko unavuze ngo mu Rwanda abanyarwanda turi benshi ubwo ni umwe hehe cyakoze tubwiza kuri ni umwe hehe ara namazina y'akazi namazina y'akazi nyine tuba turi gutwika kumvisha abantu ko ari urenze mu kazi kawe nyine abantu ubugomba kubajyana nimba ugiye mu bintu tuvuge ati aka niko kazi ugiye gukora kandi ugomba gukura mu mugati nyine ugomba gutwika abantu ukabwira ati abandi bose barakica ninjye ugakora neza ariko uzi impamvu hari n'igihe byaba atari byo impamvu urenze uruyize njye nyikubwira yimbwira
impamvu renze nimwe hari umukobwa wabaye nyampinga w'u Rwanda muri 1992 aragukunda shawo umukobwa usamubwire ko nanjye niko niyatankunda tu nakwikunda umusa ariko nyine yarakoze nanjye ndamukunda ahubwo se kimo muri banyampinga w'u Rwanda babayeho ninde ukunda byihariye byihariye gute gusa we ntubyumva byo gutamago iki kibazo nago mba nyumvishe fresh ngisubiremo umunyampinga ukunda umunyampinga roketi momo akunda byihariye uwo ninde mu banyampinga babayeho mu Rwanda ariko ku buryo nanamushyira mago sha nawe ndabona nta type yanjye ndabona mu banyampinga nta size yawe nyine ni beza tu nabakobwa beza amenye ari n'abana beza bafite imico myiza ariko njyewe nta n'umwe ndabona mu ngo mbone ko ari uwanjye kuko abaye naramubonyemo njye Imana ntago njya nkerensa mbaye naramubonyemo naba naramugezeho narashyize n'amago naravuze ati cyane uri gusinga ko ngukunda none se mukanya warimo mbwira ukuntu ukunda umuntu witwa Naomi narasetse ugize isoni ibi guteye isoni bye ntago reba muri kamera neza none uze kureba uburyo ari buba kureba wagize isoni zo nabona bikubwiye ama nta mugabo ugira isoni tazase byinshi ntago uwo muntu namukubwiye asa gute zo nkwereke ifoto yese ntari binyereka aratwika cyangwa abonye twaberana nimumva uri kumumbaza ariko ntago namukubwiye ntago mani ngiye nkunda umuntu nabikubwira nabivuga no kuri mikoro nabivuga ku makamera nkunda ndese sha nawe tu muri iyi minsi ngiye numva n'umuntu atari muri iyi minsi noneho mbere nigeze kugira umusheri nigeze kugira agasheri ariko ubu ngubu ntabwo gahari kari kandi ni umukobwa tu kandi urumva umuntu akunze abagomba kuba nyine hari impamvu watumye umukunda ariko ubu ntawe uhari ninde hari kera ariko hari kera tumva rari nyiri nakana kumwe utazi ibintu urimo yitwa nde asa amazina ye ni ngombwa mani kandi nta mubashije ariko njye ndaza kumubaza niba mvuze amazina ye ntarebe kuko numva yavuge ahubwo turamubaza niba muri editing ntarebe ntago ari icyamamare ntago aba muri ibi bintu bya showbiz byo gutwika ntago abibamo ariko namukubariza ko turuvuga nawe ati ntarebe nkuvuze no muri interview utangaza kubwira tuwa mukobwa rero nayo naraguhisha amazina ye yitwa gutya na gutya ariko ntago abibamo ariko tumva atari na ngombwa ko atagihari ahubwo witegereza uwo nzagira gute nzabamurikira mbwira ati uyu mwana ngiye kumutamago mbifite muri gahunda nyine gushyira amaga ariko nyine mfite ability ariko ndacyari kubura opportunity Loki mbaza ikibazo ubundi nkomeze session iri busoza ikiganiro ikibazo ushaka kimwe nk'uwo mukobwa umbajije buriya se w'umukunda ko ntigeze mukubwiraho uwe mukobwa nicyo kibazo mbajije uya ndakubaza n'ibindi wenyine mbaza ikibazo kimwe aya niyo mahirwe ugiriwe yo kubaza icyama wisiramuje muhe mwaka yewe tata we ugiye kumbwira imyaka wisiramurijemo kuko hari amakuru avuga ko wisiramuje ukuze ndetse umbwire n'umwaka watereye mu bumanzi nese ko bibaye bibiri ngiye nagusabye nakubwiye okay, ikibazo cya mbere wisiramuje muri mwaka mwana musa ntabwo mbizi kuko nkivuka uratwitse naravutse nsanga sabe wo kira ntandukanye na ba junior kira cyaro wavukiye mu musa kira cyaro wavukiye ntandukanye na ba junior acuni ariko yaravuze ati mu buzima ntabwo nagikuraho cuneho kwisiramuza yapfa ariko mani wimbwira mbwira nyine kuko wavukiye imana kira cyaro nta muntu uva yose wari usiramu twigarukire ku bantu bari seri oke wowe wasiramuwe ryari utubwije ukuri ibyo ntabwo bikureba njye nakuba kuki simbaza ikibazo nakubaje njye ntabwo subije nkivamo ngo gihe cyakoze reka ngubwize ukuri ubwize ukuri nakubeshye nkubwire n'umudogiteri wansiramuye nkivuka mukubwire se
Manuwa chigano chirarangira abantu bamenye ko Sabe bari bazi nk'umuntu utaje beshya atangiye kujya babwiza ukura bwira ati ngiye kubwiza ura ariko nambaye ibipfuko kuko niyo mvuta ari no kwiyerekana abantu batari gukubona sibyo wambaye ikanzu Sabe nje no nonda nabivuze Sabe ntago ari kwiyerekana imbere ya kamera yambaye ikanzu kuko yambaye ikanzu utari umusilamu uri umukatolike wabimbwiye kuko utari kwiyerekana imbere ya kamera urashaka nzi imbere ya kamera kugira ngo ya kamera abantu babone ko utambaye ikanzu Kantus kumuntu utari umuyisilamu yombaye baba umusilamu madamu yagushyizeho igitutu abagore barategura twigarukire ku bibazo bindi reka twigarukire ku bibazo byo kubyo gusilamu reka tubiva koko ubu nka junior byamurakaje ariko junior ari proud tu yo gudasilamu iyi ari proud none simane kubera icyo utaje wiyereka abantu cyane ukuramo iyo kanzu nyine kubera bagusiramu uzirekana tubwire urumva ko isi ugisubiza uziye nta mpamvu yuko nagisubira uzirekana cyane okay Sabe namara gukira ibikomera ziyerekana mana abantu bakwiye kubona mana ngisabe mbona biriwe kurebwa ratwite ndagutwikiye umusiragura kana ikibazo cyanyuma mbaza Loki nako ni kibazo nshaka kusubiza uri serious n'utubeshye kuko ibya mbere byinshi bagiye tubeshye na ntago njya mbeshye nawe nyumva kubeshye ubeshye wambeshye ukuntu wagiye muri Radio Rwanda utarigeze ujyamo nakubeshye ko utagiye muri Radio Rwanda kandi waragiye impamvu wowe wavuze ibintu nakubwiri hanze ya interview turi kuganira nk'abajama tunywa nakantu nge nta kantu kagaho uri kunywa cappuccino unywe cappuccino ndeba yewe yego sinjye mu kawa Masiretse cappuccino ni batari katagutwiza ntamwe nyine bira bintu ngo gasinzi sinzi byari byari kishuro okay ariko nyine cyaje turi kuganira turi hanze ya interview ibintu nakubwiye ntago wakomba kuza hano ngo bivuge niyo mpamvu nakubeshye niyo mpamvu wabeshye bya Radio Rwanda ntabwo wigeze ujyamo shana giyemo kenshi nega nduye icyamamare sukubyo ndi kubyibagirwa buri abantu bari kubira baraza kuvuga ngo uyu mugingo ariyemera ngo ibiki n'ibiki mba mbizi ntiwiyemera mba ndi gutwika barabizi na nuzi ndiyemera kugira ngo bigende gute no gutwika ariko ni nabyo mani mukaje mana abanyarwanda bakomeza ibintu rimwe na rimwe ariko ntago ari bose abantu benshi bamaze gufunguka mu mitwe abenshi bamaze kumera nkanjye kuko hari abantu nk'ubu mu Rwanda usanga umuntu yakagombye gutwika akavuga ibintu bya danje koko ari ugasanga rwati ah nimbe ivuga bari buvuge ngo niyemeye kandi niko kuri niko bimeze asi mwagiye muvuga ukuri ubundi tugatwika nyine tu ikibazo cya nyuma mbaza Loki Kimomo nk'umusobanuzi wa filime w'umunyamwuga kuko impamvu mwise umunyamwuga nuko ibintu akora tubikunda nanjye ndazireba tutazagira ngo arabantu njye numva bivugisha ngo sinareba gasobanuye ajya kajya kwisha kayireba ngende kareba mana abo bantu ndabazi noneho baranambabaza abantu cyane umumenye noneho ikintu kiba kibabaje abo bantu ikintu babikeka kiba kujya umumenye nka kandi umuntu afata umufuniko akagukuba ku isima nyine abo bantu mana birababaje tu kuko abo bantu ubundi usanga ikintu babikeka aricyo kuko ngenda bazi ndabazi benshi noneho batanje babandi munaza usanga umuntu akubwira ngo ngi sinjye ndibagasobanuye agaca inyuma kamamagara ariwe muntu wanijije umutwe ati none se ntuza kutayisohora yase ari kutarayirangiza ariko yajya imbere y'abana akavuga ati bya bintu njye numva se babahungu bakora ntashaka no kuvuga ko abazi kandi aca inyuma akagutesha umutwe wajya ugasanga nibyo ari kureba ariko nimba umuntu azi ko yavuze ngo areba agasobanuye bumva atarenze atarize ariko buriya kureba agasobanuye ufite nk'umusobanuzi bizera cyane kukareba wowe ntago wize kandi watubwiye ko wize Green Hills sibyo ko watubeye icyo kigo ntago nakizeho n'ukuri nakubeshya ntabwo mani bana bizehe ukuri kuba twana bavuze batwishyure sinzi ukuntu nabacitswe ndabavuga bizehe ukuri ntago navuga hano nize kubera ko birabigo nize mu byose narabyishyura kuri premier dokinunga birabigo byose nize mu narabyishyuraga sibyo anigiye banyirukanaga amafaranga y'ishuri yabuze anigiye batwafishaga ngo babihemo mu rugo byaranze ariko umva rero ibyo bigo bakakwafisha ibyo bimurumva rero ntago mbikunda rero kugira ngo ubu mbivuge imbere y'abantu
imana bikwiye no byo kuza bikaduha kudufaranga duke byibura tukabitwikira so ubona ko namaze ibigo by'amashuri rero buri kwamaze ibigo by'amashuri byanyishye niyo mpamvu ntakubwira ikigo nizemo kiba kiri habari mu banku bise nta muwe bavunira mu mafi ariko bakanshyira mu bwenge ndabakunda ndabashimira ako baragiye bangirukana wana no guze yo kwishyura ikibazo cy'inyuma baza locking nkuko nabivuze ni cy'ubuzima bwakwigishije aba filime nyinshi nubwo wenda ziba zimwe ziba ziri fictive cyangwa se ari ama documentaire cyangwa se uko byagenda kose hari ibyo nibyo wabonye mu buzima busanzwe aka kabazo singa buri muntu nakira iyo ari ubwa mbere by'umwe ariko mubaza icyo bita isomo ry'ubuzima package isomo ry'ubuzima wize umuntu nyine w'icyamamaye by'umwe ariko niri isomo ry'ubuzima wasangiza abanyarwanda ikintu cyonyine nzi mu buzima tu mana nzi byinshi nyine muri ubuzima nzi ibintu ni byinshi ubuzima bwanyigishije ariko ikintu cyonyine numva cy'ingenzi nanizera mu mitekerereze yanjye kirana imbere ntago binari burage nuko ikintu cyose gishoboka ku muntu uri wese ikintu cyose muri ubuzima kirashoboka cyakindi ubona nk'indota huri cyakindi ubona nk'ikidashoboka cyakindi umuntu yakubwira ati aha namwe rubanda mwishyira no mudakwiye kuba mwishyira ibyo bintu birashoboka ibintu byose birashoboka ikintu ushaka cyose wakigeraho muri ubuzima wabishatse udapfuye utageze ibyago byo kubaho wenda warwara ibibazo bikomeye ikintu cyose washaka wakigeraho wabishatse wakwihininga ukagishobora kandi ubuzima burahinduka burya ku muntu wari wese rero niyo mpamvu nta muntu njya nkirensa ngo nce amazi nsuzugure tububaha abantu bose kuvuga ati ntabwo nakuba umuntu ngo nuko ari umuntu wadanje kuri iyo minsi uko agaragara ngo usuzugure undi muri iyo minsi uko agaragara nk'umuntu uciriritse ejo uwo muntu wadanje ugira gutya ngo barabisikana undi ubona agahasa icyo kintu cyo nagiye nkibona kenshi cyane rero ubuzima burahinduka kandi ikintu cyose kirashoboka kimo wakoze cyane nyagasani akureba icyoroshye niko Junior yavuga ndamushishuye akoze na Imana iguhe umugisha tu mwakoze kudutumira turabakunda n'abantu mwari mudukurikiye nshobora kuba nababeshye mwabyumvishe ntago nabura kubabeshya ntago kaburamo akantu ko kubabeshya nyine mwihangane ndabizi biriya hari umuntu uratangiye kwandika comment ngahana aratubeshye gutya na gutya nyine icyo cyo kibazo cyawe cyawe nabyandike mana uvuga ibyo ushaka mbese si uburenganzira bwawe ariko ntabwo nabura kubeshya sabe ntabwo byabura wakoze cyane wakoze sabe ariko niba mara igihe ibipfuko niba bikoramo n'indodo nyine uziyereka abantu mana ukora imiyo kandi agaragaza ikuntu n'uwisiramuje byaciyemo